uyu numwe muri bajya abantu ba Android cyo twashaka kwereka abantu ko twebwe tutagira ivangura kwagiye inama kuri buri kimwe cyose twaraganiriye kandi tuzumva kimwe ibona abadimu ntawuzubeshera uwo bari kumwe nabadimu twe ntacu nta na kimwe dupfa nabo kamasa urakoze usobanuye neza twagize amahirwe yo kubona bamwe mu baserukiye Android twirwaneho turanabaganiriza ariko mu byo bavuze ko nabo bitwa twirwaneho Android kandi mwese muri abanyamurenge bumva ko nabo bafite uburenganzira bwo kwita twirwaneho cyane ko mwari munasanzwe munakorera hamwe wewe urumva ari bande bagomba guhebera abandi zina kuvuga ko bagomba gushaka irindi zina bakareka twirwaneho kandi nabo baryitirira ikaze shuti mudukurikiranye jewe ndo umunyamakuru w'Icyizere TV ariko ndi kumwe n'abagenzi banje baraza kwivuga tukaba dufite umutumirwa wacu mu byukuri ni umuntu ukomeye cyane kandi turamusaba ko aza kwivuga mu byubahiro bye twaboneho no kumusuhuza reka nsabe bagenzi banje kugira ngo nabo babanze bivuge nk'ibinyamakuru biri hano turi kumwe Bonfise Gapangwa kuva kuri BMC Radio and TV John Muhire kuva kuri Umoja Wetu TV. Rutebuka Juste kuva kuri IITV on and radio. Yego, murakoze cyane. Reka duhe Rutebuka wenda agire ibyo abaza ku bibazo byatuzanye twese nk'abanyamakuru. Murakoze. Murakoze cyane Divine kuva kuri Icyizere TV. Reka nanone twongere dusuze umuvandimwe turi kumwe hano kuri kamera zacu. Ariko ikiduhurije hano uyu wari umunsi wa nyuma usoza ibiganiro byaberaga muri Nairobi aho byahurizaga imitwe ishobora kuba yitwaje intwaro yitwara gisirikare ndetse n'iy'abaturage uyu akaba ari umuhuzabikorwa wa twirwaneho tugiye kuganira ariko twifuza ko yahera wenda mu buryo ibiganiro byagenze uko byatangiye byagiye biganirwa mu biganiro n'uburyo byaje gusozwa ndetse n'icyaje gufatwa umwanzuro murakaza neza gutangira kwigira hanyuma murakoze abanyamakuru bacu turabashimiye cyane ku butumire bwanyu babasha kudutumira ubundi tubashimira ku mirango tubashe kuganira n'abanyamurenge batwumva ndetse n'abandi babasha kumva imvugo yacu kuko babivuze njyewe ni umuhuzabikorwa wa twirwaneho nitwa Ndakize Kamasa duhoze tuganira buri gihe ndatekereza ko umwanya ni muto cyane ariko ushoboka reka tubashe kuganira ku bijyanye n'ibiganiro twari turimo twatangije ibiganiro twageze hano ku wa gatandatu ubwo twageze aha ngaha ibiganiro byatangiye umunsi w'inyinga uko tubyita hanyuma bwa mbere dushika hano kuko hari hatumye imikundi za Nord Kivu, Sud Kivu ndetse n'ibindi bituruka ahandi tubasha kuhagera turi ibikundi bitandatu ku munota wa mbere nanone umunsi twahageze twakoze presentation d'abord abantu bakavuga n'amazone bavuyemo icya kabiri batubajije impamvu twafashe intwaro twarazisobanuye cyane kugira ngo wenda abanyamurenge bakurikiranye kino kiganiro tubabwire ibyo twabasha kuvuga bijyanye n'iryo jambo ryo gufata intwaro icyo twababwiye cya mbere twarababwiye ko twafashe intwaro kubera leta yatwanze ikatugambanira igashaka kutwangaza no kutumaraho twari duturanye n'amoko ari inshuti guhera kuri basogokuruza kugeza kuri twebwe turi abagabo tubanye neza twarabaye tukagabirana kuko murabizi ko mu kinyamurenge ukuntu z'umugabira ariko mu minsi itari myinshi cyane leta yababize nk'urwango bababwira ko turi abashyitsi bagomba kutwirukana tukava mu gihugu icyo ngicyo kubera ko hari ababyumvishije hari ababyitabiriye muri bo barabikora ariko hari umubare w'abantu benshi batabyumvaga kubera ko baza ukuri kose nanone leta kugira ngo ibacyaze irabeakisantiwa ibabwira ko tugiye gukora icyo bise barikanizasiyo icyo ngicyo noneho kibatera puresi ikomeye cyane kuri ayo moko twari duturanye ndetse bikohereza n'indi mitwe y'abanyamahanga ubwo twavuga nka za Red Tabara na FDLR abo nibo babashe gufatikanya barasenya akarere uturere twacu twose tw'abanyamurenge
icyo nico twabwiye leta ariko twarabwiye ati banyiri proje banyiri umugambi ni leta ya Kongo kuko twabwiye ati y'ubwabo nibo badimo na badimo ko ari bo bari inyuma y'intambara kubera ko uturere twacu twose leta yari iherereyemo ahari deployment zabo za FARDC niho hasenyutse mbere ni naho hasenyutse cyane ariko ntihabe n'inka zacu zagendaga abanyaga twasobanuye ukuntu bari bahagiye bahena amasezerano niho bagatanga ibikoresho muri Adui hanyuma bakasezerana umugabane baza guhabwa ku bikoresho batanze icyo bigaragaza nuko inka zacu zanyagwaga Adui yazaga gutera karara mu makayefa ya FARDC akanyaga inka yagaruka n'ubundi bazifite bakaba ariho barara za nka zarangiza zikaja no ku masoko ya leta twavuga nka za misisi za saramabira n'ahandi icyo nicyo twabasha gusobanura mu nama uwo wari umunsi wa mbere twaganiriye mu buryo rusange inama yari irimo leta ya Congo leta ya Kenya n'ibi bikundi nyine bari batumije nanone hakabaho abaserukira ibindi bihugu za East African Community hakabamo ndetse n'abandi bahagarariye amashyirahamwe cyangwa ibihugu byabo twavuga nka Nations Unies abahagarariye nanone ubumwe bwa Afurika abahagarariye iri shyirahamwe n'ubundi tuvuze bihuza ibihugu by'uburasirazuba nanone hakabaho n'abaserukira ubumwe bwa Afurika ubwo niko byari bimeze twabasha kuganira n'abo bantu bose mu buryo rusange ariko turabwira n'abanyamurenge ko twagize amahirwe akomeye tuboneraho n'umwanya wo kugenda dukora umwiherero tuganiriza igihugu kwaju uburyo bw'umwihariko kugira ngo tubashe kubasobanurira amakuru kubera ko social media izivuga iwaho ibintu byinshi kandi kubera ko n'ubundi arabishikire ari leta bakora ibyo bakora bagapanga barangiza bakongera ibyo badukoreye bakabitwegekaho ariko twabona umwanya wo gusobanurira abantu uhagije kandi baravyumva cyane dufite icyizere ko hari impinduka wenda ishobora kuzatanga kubera ko ntibikikubwe kubwa Kongo murakoze cyane nanone abantu benshi bagiye bibaza uburyo zagiye bigaragara ko hano bitabiriwe imitwe ya gisirikare se twirwaneho ni umutwe witabiriye nk'indi mitwe yose yitwaje intwaro ya gisirikare twirwaneho ni ishyirahamwe ry'abaturage n'ubundi twaje nk'abaturage uretse twebwe turi aha ngaha tuba tuganira kumwe n'abandi basaje b'ubwoko b'abanyamurenge bavuye ahatandukanye kugira ngo tubashe kuza gusobanura ikibazo cy'iwacu ese ko bigaragara nk'aho wenda hari kuri none hagenda hagaragara amacakubiri hagati ya Gumino twirwaneho na Android twirwaneho nanone ibi bintu mwagiye mutanga igitekerezo cyanyu muri ino nama ndetse wenda hari mugatanga n'ibyifuzo ariko se ku bari bateraniye muri iyo nama kandi mwebwe mwese muri abanyamurenge nta kibazo byigeze biteza cyangwa se wenda hari ababahuzaga ntibyabatangaje cyangwa se ngo bigaragare nk'aho wenda hari ushobora kuba mufite ibibazo byanyu bwe mwenyine ahubwo atari kuba mubonye ibibazo muterwa n'andi mu ndashimira bwa mbere icyo kibazo mubajije n'ubundi nshimira abagenzi banje twazanye nyine bahagarariye ibyo ukundi uvuze haruguru kubera ikintu cy'ubufatanye n'ubusabane twagiranye hano nk'abantu b'abagabo ukuri guhari tugera hano twahaje na Gumino twe twageze hano bwa mbere ntabwo twari tuzi ko wenda hari ikindi gikundi cy'abanyamurenge kiza kuza ariko haje kuza abandi bagenzi bacu nyine baserukira Android ubwo ngubwo baje nyuma cyane mu kiganiro kigeze hagati bitewe n'impamvu za logistike y'abaorganizateri b'iyi nama ariko umuntu kuba Gumino undi akaba gikundi icyo ari cyo cyose yaba twirwaneho n'abandi nk'abo ba Android nyine bagenzi bacu twebwe ku bwacu twumva atari ikibazo gikomeye ni nko kuba metodiste undi akaba sepake undi akaba serpa kandi ntacyo nabyo byishe usibye ko n'ubundi abantu bayinterepreta nabi cyangwa bikabaremera amabariyere muri bo ariko twebwe ku ruhande rwacu nta kibazo dufitanye nanashimira abagenzi banje kubera ko igihe cyose twabashaga kujya kuganira kubera imyanya yari mito twarabanzaga tukikonserta kubera ko dufite ibibazo byinshi tukagabura n'amapointi buri bantu baza gutereteho kugira ngo hatabaho amatetoloji d'abord ariko kandi hataje kubaho n'amakontradiksiyo kuri twe twenyine nk'abanyamurenge ariko kandi kugira ngo tubashe kubyaza umwanya umusaruro umwanya baduhaye tubashe gukora ku bintu byose ngaruka kuri icyo kintu ndashobora gusaba wenda abantu bacu bagenda bumva gutandukanye
ndasaba imbabazi ku bantu bashobora kuba wenda hari ukuntu bashobora kuba kuinterpreta bino biganiro. Iyo tubivuga nta zindi tendance n'inyungu tubifitemo, ahubwo tuba turi gushaka gukura abantu mu rujijo kugira ngo abantu babyumve. Ariko twebwe ku ruhande rwacu turi twirwaneho kandi twirwaneho n'abaturage twabivuze haruguru, gumino ni gumino, ni umutwe urazwi wa gisirikare. Ubwo ngubwo androide nayo ubwo ni ukuvuga ngo n'undi mutwe nimba ari uwa gisirikare cyangwa w'abaturage, icyo ngicyo nta kintu bakivuga abanyiracyo bazoza kugisobanuraho birebire. Ariko ndasaba kuri bagenzi bacu ba androide twirwaneho n'ishyirahamwe ry'abaturage, nabo nimba bashaka kuba androide nibabe androide irahagije cyangwa bayongereho irindi zina ariko ritari sinonimi ya twirwaneho. Kuko babikoze gutyo hari ukuntu leta tuba turi kwiremera imitego twenyine ejo izatugora kujera. Ariko ntani bikundi bibiri biza byitwa izina rimwe ngira ngo wenda no kubwira bw'igihugu mu gihe abantu baba bashaka n'amastati n'ibiki byaba ari gushyira abantu mu rujijo. Ariko androide nibe androide bakureho izina rya twirwaneho, kuko bagaragaje twirwaneho nizo bigaragaza ikintu cy'amacakubiri mu banyamahanga cyangwa muri rubanda. Kuko n'ubundi icyo kibazo twagiye tukigarukaho bakibabaza akabwira ati se ko muri abanyamurenge muri twirwaneho androide abanyamahanga bakaba twirwaneho, none se itandukaniro ryaba ari iriye? Ibyo bigaragaza mu muco w'abanyamahanga cyangwa se ko babibona ko dufite amacakubiri, kandi kereye abantu bacishije nk'abandi ijisho bakabona ko bafite amacakubiri nta nubwo baheza agaciro izo bavuga babitesha agaciro. Ariko ndabasaba bazagende bicare kandi bareke kunumva nabi kino kintu bakiganireho, twanafatikanya twese ko turi abanyamurenge, noneho iki kintu gihabwe strictire yacu gihabwe izina ritandukanye rya twirwaneho kugira ngo tureke guteranya abanyamurenge. Kamasa, urakoze usobanuye neza. Twagize amahirwe yo kubona bamwe mu baserukiye androide twirwaneho turanabaganiriza, ariko mu byo bavuze ko nabo bitwa twirwaneho androide, kandi mwese muri abanyamurenge bumva ko nabo bafite uburenganzira bwo kwita twirwaneho cyane ko mwari munasanzwe munakorera hamwe. Wewe urumva ari bande bagomba guhebera abandi zina kuvuga ko bagomba gushaka irindi zina bakareka twirwaneho kandi nabo baryitirira? Kubera ibibazo dufite by'ubwoko n'ubundi nta kindi twese tuhuriye hano twabasha kuvuga keretse ibyo kuvuganira ubwoko. Izina si ikibazo. Njyewe ndababwiza ukuri, njyewe nakuze amazina yanjye banita Ndakize Nduwayo, niyo niswe n'ababyeyi banje. Ariko irya Nduwayo nariherukiye muri Kwanza Primaire. Irya Kamasa abantu benshi banita ni izina natangiye kwitwa ndi kurangiza narimo ndangiza secondaire, icyo gihe natangiye kwitwa iryo zina. Ni ukuvuga ngo natwe kuba turi twirwaneho none guhindura izina kuri twe byaba ari ibintu byoroshye cyane, kuko gushaka izina nk'aya bamayi bamwe bazabyita ngo ni ba bateri febre, izo ni amaperasiyo yabo, abandi ngo ni ba kifuwafuwa, abandi ngo ni ba hapa na pale, izo biroroshye cyane gushaka amazina nk'ayo ngaho cyangwa tugashaka n'andi afite ibisobanuro. Ariko ikibazo tuko turarwana intambara ya politiki. Mu ntambara ya politiki tuba turwana kugaragaza turashobora kwitwa abantu runaka ariko tugakora ibirenze rya zina twitwa kugira ngo duproteje inyungu z'abanyamurenge. Ariko njewe nasabaga ko iri zina turashobora twese kwihuza, yaba twirwaneho, yaba androide, yaba gumino, tukareba n'izina rimwe duhuriramo twese. Ariko kandi mu gihe twumvikanye ko tugomba kurema muvuma imwe. Kimwe nuko n'ubundi twebwe kubera ko ari ikintu cy'abaturage ntabwo bishoboka ko wenda twahindura izina uno munsi wa none, kuko ari cyo bidukamiyeho kandi abanyamurenge benshi barabyumva. Niyo mpamvu twasabye ngo nk'abagenzi bacu byari byiza ko twakagombye twese kwitwa izina rimwe na gumino nabo by'abanyamurenge rihagije. Ariko kandi mu gihe bidashobotse niho n'ubundi bakwitwa androide, twe tukaba twirwaneho kubera ko irazwi kandi niko yatangiye yitwa, ni nako izakomeza yitwa. Twazagera wenda n'imbaga bizakura bigahindura n'izina, izo ngizo konseye abanyamurenge niyo izabidesida. Ikibazo cya nyuma wenda nakubaza nsoza
wabaye mu biganiro waserukiye twirwaneho ndetse ubana n'abandi baserukiye indi mitwe iturutse muri Kongo. Icizere waha abanyamurenge ngo waje kuvuga karengane kabo mu byavuye mu nama n'iki? Murakoze. Icizere kirahari. Icizere cya mbere nuko twagize amahirwe yo gutumirwa. Leta yaradutumiye kugera kwacu hano gusa byonyine ni intsinzi kuri twembi. Icya kabiri twabonye umwanya wo kuganiriza abantu mu kubasobanurira ikibazo kandi abantu barabyumvise cyane kunyuranyije n'uko n'amakuru bari basanganywe. N'ubundi tugasaba abanyamurenge gukomeza kuvuga, gukomeza gukora ubuvugizi haba ahangaha n'ahandi hataraha kugira ngo ikibazo cyacu isi yose ntabwo bishoboka ko tugambanira. Ndatekereza ko ibintu wenda aho bigeze barabivuze ngo baratubesheye ikinyoma kidaciruka cyane kuruta ukuri, ariko ukuri yo kwageze nyine kuza kumara cya kinyoma ngo nyine ko kuritonda, ariko wenda kwaba kugeze kuri niyo ahangaha tuvuze ejo kuzagera n'ahandi. Ariko icyizere turagifite ko ntabwo twaremewe twebwe natwe guhora mu ntambara gusa ngo tube abo kwicwa mu buryo bw'akarengane. Kuri none gahunda mufite ni iyihe nyuma y'ibi biganiro? Nta gahunda dufite iri presi kubera ko twebwe turi abantu nyine b'abatumirwa, inama ifite abayihagarariye, dutegereje decision y'abahagarariye inama, ariko amakuru tutaramenya neza n'uko inama ishobora kurangirira ahangaha. Ariko twirwaneho njyewe ibibazo byanjye wenda biraza bitandukanye n'iby'inama kubera ko twese twakoreye hamwe. Yego, ikibazo mfite nshaka kubaza nk'umuntu wagize amahirwe nk'umwe mu bagore b'abatabazi, njyewe nakwiboneye n'amaso yanjye kandi bagenzi banjye mu by'ukuri ndabasha kubabwira ko nakubonye, nabo bifuzaga kukubona ariko kubw'umwanya wanyu ntabwo byakunze. Hanyuma rero njye nifuzaga ko wabagenera ubutumwa nk'abagore b'abatabazi bifuzaga kukubona kandi nawe ndabizi ko wifuzaga kubabona, ari abatabarutse, ari n'abakiriho, ari n'abakomeretse dufite inkomere ziri hano, abo bantu ndifuza ko wagira ubutumwa ubagenera. Murakoze cyane. Icya mbere tubanje gutanga mpore ku badamu basizwe na bagenzi bacu. Icya kabiri tubashimira kuba bataracitse intege bagifite ibyiringiro byo kubaho. Icya gatatu ubutumwa nabaha ni ukubabwira ngo nibakomereze aho ngaho bazuse ikivi abagabo babo basize, kandi buriya nta muntu udafite icyo ashoboye, kandi buriya umudamu umugabo ntiyaje gutabara batazumvikanye n'umudamu wiwe kuko ngo basangiye urugo. Kuri ubwo tukaba twababwira ngo kuri none nubwo mutaba mugifite abagabo ntimucike intege kubera ko n'ubundi murabafite, turi abanyamurenge, turi umuryango umwe, ntacyo muzaburana abanyamurenge, turacyari mu bibazo, turacyari mu karengane, ariko nitugira amahirwe tugahagarara kigabo tukagera ku ntego ni ukuri bariya abana bacu twasigiwe n'abavandimwe amaraso yabo ntabwo dushobora kuyatesha agaciro, nta nubwo dushobora kuyavirira, turabaharuye, tugira dokima zacu tubarejisitiramo abarwanashaka bose babashe kudusiga muri bino bihe barwanira ubwoko. Turababwiye ngo mukomere cyane, mwihangane kandi ntimucike intege, niko intambara imera kandi igihugu kiza kigurwa amaraso ntabwo kiza kigurwa amafaranga. Icyo nicyo twababwira. Icya kabiri nanone mboneyeho umwanya mwiza, urugendo rusa n'udutunguye ariko twarabizanye gusura abadamu basizwe, tugasura abadamu bafite abagabo babo iriya ruguru, nanone tugasura n'abantu bacu bagize ibibazo bakaba bafite inguma bari ku bitaro atandukanye hano muri tuno turere. Kuko mu gihe nyine umwanya utabonetse mwebwe tubonanye nka bamwe muri abo badamu muri iyo komite, nanone y'abapfakazi dufite indoro yacu twatekereje kubasurisha, wowe nk'umwe muri bo tubonanye kandi ukora mu rwego rw'ubuyobozi, iyo ndoro turayibasigira kugira ngo muzayitugereze kuri bagenzi banyu mu izina ry'abarwana shaka batwirwaneho y'ugova. Okay.
hanyuma bwana Kamasa naje nakubaza ikibazo kimwe. Ese uko mwaje mu biganiro hano mwabonye n'umwanya wo guhura nk'amapartite politike cyangwa se nk'amautodefense, hari umwanya mwaba mwarafashe wo kuganira mwebwe ubwanyu? Ngira ngo nagisubije haruguru, twaraganiriye bihagije kandi twagiye inama. Natangiye nshimira abagenzi banje kuba barabaye abantu b'abagabo basaje tubasha kurenga ku matiku yo ku mbuga z'abaza baduteranya, tubasha kuganira. Twaraganiriye bihagije ngira ngo n'ubu urabona abagenzi banje turi kumwe hano, abo mubona bahagaze ku ruhande. Uriya mugabo yaza mugenzi wanje hano gera hano nakubajije autodefense manake nibo baba ngaba n'ubundi nibo baba ngaba aba ni abantu ba autodefense kandi uyu ni umwe muri bajya abantu ba androide. Turashaka kwereka abantu ko twebwe tutagira ivangura, twagiye inama kuri buri kimwe cyose, twaraganiriye kandi tuzumva kimwe. Ibo ni abadimu, ntawe uzibeshera uwo bari kumwe, ni abadimu. Twe nta na kimwe dupfa nabo kandi twabashe guhagarara nk'abantu b'abagabo dusobanura ikibazo cy'ubwoko mu buryo bw'ubwumvikane. Sawa, reka tubashimire mu by'ukuri mwakoze kutwitaba, ariko natwe nk'abagore b'abatabazi cyangwa b'abarwanashyaka muzabadusuhurize, muzababwire ko tubazirikana cyane, tubakunda, tubishimira. Igihe nikigera tuzababona tubashe gusuhuzanya.